ngo ushime unyakire ijwi ryanjye ryumvikane. Bizimana Patient ni umuhanzi w'indirimbo zihimbaza Imana. Ubusanzwe atunzwe n'umuziki, anazwiho kuba ategura igitaramo cya Easter Celebration. Kimwe n'umuhanzi Joshua Tuyishime uzwi nka Jepoli, COVID-19 ngo yakomye mu nkokora ibikorwa by'abahanzi muri rusange. Ibi biterwa n'uko imibereho y'abahanzi mu Rwanda ahanini ishingiye ku bitaramo abahanzi bari basanzwe baririmbamo. Ngiye nkora igitaramo cyo kwizihiza Pasika buri mwaka gihuza abantu benshi, 5,000, 4,000 gutyo. Cyari kigiye kuba ku mwaka wa gatandatu, ariko uyu munsi ntabwo uyu mwaka ntabwo cyabaye bitewe n'izo mpamvu. Uretse n'icyo ngicyo, hari ibitaramo bindi byo hanze y'igihugu nabyo byahagaze. Uretse nanone ibyo, hari ibitaramo nanone bindi, hari ibindi dusanzwe turirimbamo, hari nk'amakontrakti y'amakwe. Ibyo byose ni ibintu byose byahagaze, kandi ari byo byagakwiye gufata umwaka w'abahanzi cyane uyu mwaka wose. Rwakozweho cyane bishoboka, kuko ngira ngo abahanzi nibo bantu bahura n'abantu benshi mu bitaramo, kandi ngira ngo urabizi ko abahanzi nyarwanda batakora mu kugurisha amasede cyangwa iki, ahubwo ahanini biva mu bitaramo, mu kwamamaza amakampani, amasosiyete n'ibindi. Ibyo byose rero byabaye nk'ibihagaze, byaranahagaze kare. Ibitaramo bishobora kuba ni nk'igitaramo gikorewe kuri YouTube cyangwa se kikaba cyane cyane ba streaminga, ntabwo ari ibintu nk'uko twari dusanzwe twinjiza. Twakozweho rwose. Aba bahanzi bavuga ko hakwiye kugira igikorwa kugira ngo urwego rw'ubuhanzi ruzahurwe. Abantu birirwa bacuranga ibihangano byacu, siti tegeko rirahari ryaratowe kera ndetse 2009, ariko kugeza kuri ubu ntabwo turabona cyane polisi ribu yafasha abantu banze kwishyira abahanzi bacuranga ibihangano byabo, yaba mu medias, yaba amahoteli arakora, abantu bakoresha umuziki ukoreshwa ahantu henshi, ariko ntago ritani igera ku bahanzi. Kuko abanyarwanda sinzi muri rusange, sinzi uko nabivuga, sorry to say, ariko ntago tumenyereye kugura kwishyira umuhanzi, kandi aricyo kintu kimutunze. Rero iryo tegeko ntibashyiremo ingufu, barishyiremo ingufu, kuko ryaratowe n'itegeko nk'ayandi yose riri mu gitabo cy'amategeko, ribe emphasized ko abahanzi amafaranga yabo bagereho, kuko n'umurimo bakora bakeneye amafaranga muri ibyo ngibyo. Bwari ubuzima bwanjye, ariko ntabwo biri kugenda nk'uko nabitekerezaga, mu rwego rero rwo gufasha abahanzi, kuko urubyiruko nirwo rwinshi cyane kandi rwisanga muri music. Hafashwe ingamba zo kureba ukuntu abahanzi babaho muri ibi bihe. Abanyarwanda turabishobora, abanyarwanda tunyura mu bintu byinshi cyane bikomeye kandi tukabishobora. Ntabwo iyi COVID-19 guhangana nayo ari byo byatunanira. Ubwo rero bisabwa ngo babyigeho, barebe ukuntu buri muhanzi nawe ari buze kubaho, kuko biraza gukunda. Njyewe ndacyakubaza kuki ubikora gutya, nganiriza nkeneye. Shema Romeo ni umuhanzi ukiri muto uvuga ko nubwo ibikorwa by'ubuhanzi byazahajwe na COVID-19 kimwe n'izindi nzego, atazigera ava muri uruganda rw'ubuhanzi. Niteguye guhindura imikorere kuko nibyo nshoboye, kandi ni nabyo nsobanukiwe. Ntekereza ko n'izindi sekiteri z'ubucuruzi muri rusange zakozweho, ariko n'abazikoramo ntekereza ko batazazivamo, ahubwo bazahindura imikorere. Wenda nubwo bizasaba imbaraga nyinshi, inkunga, ariko uko byagenda kose twiteguye gukomeza, ahubwo tukareba ko byaba byiza kurushaho. Muyoboke Alexi ni umwe mu bantu bategura ibitaramo by'abahanzi, agakorana na bamwe mu bahanzi mu buzima bwa buri munsi. Avuga ko nubwo hari abahanzi bagerageza gucuruza ibihangano byabo biciye kuri interinete, batabona inyungu nk'uko byari bisanzwe. COVID-19 ngo ni icyorezo cyahungabanyije urwego rw'ubuhanzi mu buryo bukomeye. Tugendana nabo umunsi ku munsi, ntabwo wamerewe neza ko umuntu kumara amezi 3, 4, 5 nta kintu urimo gukora. Icyo wakoraga cyari kigutunze ni wa mwuga, ni kwa kuririmba, ni ya gitari yawe, ni bya bindi wakoraga. So minisiteri numva yari ikwiye kureba nk'izindi nzego za leta nk'uko zagiye zibitekereza, bakareba cyane cyane kuri sekita iragaragara ko atari na bugufi ejo bundi, ahandi bagerageza gufunga rero ugasangaho biracyari hasi cyane. Harabonabonye bari bakoze na East African Promoters iwacu na muzika, ariko bari n'abahanzi bakeya biriya nibyo. Yes, barajya kuri televiziyo Rwanda bagakora ibitaramo n'abantu bakabireba koko, ariko abantu ntabwo barimo gukonsoma wa muziki wabo, yishyuye bwa bufaranga bw'uyu munsi.
ariko ejo zameze none se muri bari yabagiyeho abandi bo basigaye bameze bati ubwo twari ibintu kirambye na ministeri niba ko byaje bikorwa gutyo ndetse na maradio na mateleviziyo na nabandi bose bakoresha ibyirahangano cyabo bagatangira byibuza hari ikintu bashobora kuba bana contributinga nacyo kuko muziki buri cyakoreshwa no iri mu rugo bubumva na n'amateleviziyo arabukina nahandi kugira ngo nababahanze byibuza bagira ikintu bashobora kuba babona kuko cyera byari bigoye ariko none bafite naho bahurira ubu ngo bafite ihuriro ryabo bahuriramo. Umuyobozi w'inama y'igihugu y'abahanzi Munezero Ferdinand avuga ko hari bimaze gukorwa mu rwego rwo guteza imbere ubuhanzi mu Rwanda gusa umubare w'abafashwa mu bikorwa byabo uracyari muto. Abahanzi bagomba gutangira gutekereza no kuzana uburyo bw'ikoranabuhanga mu byo bakora kugira ngo babashe kuba bakora gucuruza ibihangano byabo mu buryo buri online cyangwa digital content. Aho niko gice cy'abahanzi. Hanyuma noneho nanone bigasaba ko inzego zireberera abahanzi no gushyira hamwe tukanarebera hamwe tukareba ngese ingaruka ni izi ngizi turaza gukora iki. Kimwe mu bigomba gukorwa rero ni ugutangira ibiganiro hagati y'abahanzi ubwabo n'ibigo bya leta cyangwa ministeri ishinzwe abahanzi tukarebera hamwe icyo tugomba gufasha abahanzi kugira ngo babashe gutera imbere no kubyaza umusaruro ibihangano byabo bitagizweho ingaruka zikomeye na COVID. Umuyobozi wa leta muri ministeri y'urubyiruko n'umuco Edouard Bamoriki avuga ko hari gahunda yo gufasha abahanzi mu buryo bwagutse kwikubitiro ngo ubu hari miliyoni 300 z'amafaranga y'u Rwanda agenewe gufasha abahanzi mu bikorwa byabo. Ubu ngubu mu ngamba dufite nka ministeri ndetse tugomeza kuganiraho n'abahanzi abayobozi babo kuko buri muhanzi ntiwamugeraho turi gukora ibintu bitatu by'ingenzi. Icya mbere turimo turubaka za center turi gushakisha ahantu ubuhanzi bushobora gukorera ariko bujya mu yakuri bujya online. Niba umuntu afite indirimbo ze ashaka ko abantu bakurikirana mu buryo bwa online icyo byamuzanira cyose abikore twamuhaye internet twamuhaye aho abikorera. Kugeza ubu mu Rwanda abahanzi bahari bazwi ni 248 babarirwa muri federasiyo indwi. Kwizera John Patrick, Televiziyo Rwanda, Kigali.